ni kubera iki ngomba kugukwa noneho ngaho nkubaze nange ikindi kibazo kubera iki batamwise umwarane batamwise umwishimire ntibamwite ikindi kintu bagahitamo kumwita umukobwa ase ubona ubu nkawe nago ko ngahe byaterwa zaba zababyeyi oya uvuze nkawe nyine yo wiyumvaye umvye uba wumva ukurikije uko mbona se imimerere yange ubona wanka ngahe inkwano rwose ubonye utana yifite ako kanya ukeneye umugeni wanakwikopesha kuko nawe badakopa aha numva se nyine aho ngane ho mpita ngufatira tubahaye ikaze inshuti bakunzi b'Ubukombe TV tubabwira yuko tukomeje kugenda tubaganiriza mu bintu bitandukanye tubabwira yuko rero ubu ngubu tugiye kujya tubagezaho bimwe mu biganiro bijyanye na topic cyangwa se insanganyamatsiko abantu benshi bibaza ari ibintu byinshi abantu bajya impaka cyangwa se bakavuga mu buryo butandukanye buri wese agatanga itekerezo cyo kubyumva hanyuma rero tuzaya tuganira n'abantu batandukanye batubwire uko babibona hanyuma tubyazanire mu byumve namwe mwumve ni ariko mu byumva cyangwa se niba hari icyo mwungutsemo hanyuma rero mbabwira yuko ngende mpore bukenewe umunyamakuru w'Ubukombe TV reka tubane rero ntimujye kure abantu benshi bakunda kwibaza kubijyanye n'inkwano abantu bakibaza se inkwano ubundi ni ngombwa ese muri iki gihe inkwano igomba kuba arangahe bagatinda ku buryo wenda ababyeyi baciririkanya ku nkwano bati ntago byakaba bikwiye ku mukobwa ntagurwa hanyuma rero turashaka kubiganira turebe ese ubundi inkwano ni iki cyangwa se ku kigomba gukobwa umukobwa ese umuhungu we ntago yakobwa tugiye kubiganaho rero turi kumwe na mushiki wacu turaba turimo tuganira witwa nde nitwa Cyuzuzo Rosine Rakoze cyane cy'uzoro Rosine hanyuma rero reka tuganire mu byukuri njye ubundi iyo mbonye inkwano uburyo babivugaho abantu batandukanye njye mba mbona ubundi inkwano idakwiye njye mbona inkwano idakwiye kuko akenshi ubusanga izamo ibintu byo guciririkanya ukagira ngo ni nk'itomati baciririkanya cyangwa se ibishyimbo bagura mu isoko rero ntago mba mbona bikwiye njye ndumva ntabishyigikira cyane Inkwano rero irakwiye. Inkwano irakwiye banza uha gaciro umukobwa, ubundi umukobwa ni iki? Ni wumva ikiriye jambo risobanura ubwabyo, urumvamo ko harimo gukwa nyene. Nubwo ibyo biciro biza cyangwa uko guciririkanya kubaho mu miryango imwe n'imwe biterwa n'iki? Nuko imireshyereze cyangwa se kureshya kw'abakobwa bingana. Ntabwo umukobwa utarize n'uwize kaminuza baba kwa kimwe. Bitewe nanone kuvuga aho ngaho ukiri kubyanye n'icyo jambo inkwano ubundi banumva gukwa ntago numva neza igisobanuro cyabyo kuko akenshi ni nka cyangwa se amafaranga umuhungu atanga ku mukobwa cyangwa se wa umuhungu batanga wa umukobwa kugira ngo bamumuhe ese kuki bagomba gutanga amafaranga kuki batabyumvikana nyine abakobwa umukobwa agakora ibyo agomba gukora wawe umuhungu agakora ibyo agomba gukora abana bakabana batire bajya kuvuga ngo hari amafaranga agomba gutanga wawe umukobwa yego iyo nkwano rero nishimwe ry'ababyeyi baba barareze neza umwari wabo baba bakwiye kugira ngo bashimwe nyine nk'umuntu batoje akaba agiye kurwubaka cyane agafata neza uwabandi nubwo nabo ari uwabo ariko nishimwe pe aho ngari ko hahita haza ikibazo none se bashimirwe aho umukobwa bashimirwe ngo bareze neza babyaye neza ese niba wowe ukunze umuhungu wamushimye urumva udakwiye no gushimira wabo nase wowe aba yarariwe he kuburyo atashimirwa wabo umukobwa w'umuhungu urumva bo badakwiye gushima iwabo umuhungu rero nabo baba barareze pe nta wabagaye ariko iyo urebye no mu muco nyarwanda kuva kera usanga abakobwa nibo batwarwa na cyagihe bakibaterura kirya gihe cyahahise nubwo tutari duhari ariko amateka tubwira ko bafataga umukobwa bakajya kumushyira umuhungu atanamuzi bivuze ngo umukobwa vi wabo akagenda agasanga umuhungu rero kubasizi wabo asanze umuhungu wabo nuko abahungu bubu ba usanga bakura bakajya gushaka ubuzima bakaba mu mageto ariko kuva kera muri gakondo yacu byemewe ko umuhungu aguma kubi wabo abakiri wabo agiye kwitabwaho ariko ari wabo agize akabazo cyangwa bigenza ukundi yanyarukiri wabo ariko umukobwa aravuga ngo bye bye wacu ibyo ngibyo ntago ubundi ngiye nkurikije uko mbibona
niba umukobwa yakundanye n'umuhungu ni babiri babyumvikanye barakundanye bashimanye ni ukuvuga ngo ababyeyi bose nabo bakwiye gushimirwa cyangwa se bose bakiyakira kimwe kubera yuko nyine abana bo bashimanye nta kindi nta mpamvu zo kuvuga ngo rero ngo harazamo ibintu by'inkwano ngo hasa ubundi ikindi kibazo nibaza ni kubera iki ngomba kugukwa noneho ngaho nkubaze nange ikindi kibazo kubera iki batamwise umwarane batamwise umwishimire bakamwita ikindi kintu ntibamwita ikindi kintu bagahitamo kumwita umukobwa ibyo byo bitekerezaho niburuka bihagaciro nibura iyaba n'umuhungu tuvuge bagiye gushimira wabo w'umuhungu nawe yahita yitwa umukobwa kuko bakwiye kumukwa nyine ntago yujuje ubukobwa ariko umukobwa wujuje ubukobwa kanguha urugero urabona umukobwa wabyariye iwabo wabyariraga iwabo kera bajyaga kumuroha kuko yabaye icyohe igihomora ariko wa mukobwa wabaye umwari agakurira iryo mu cyanzu azimirimo yose batangaga ishimwe koko kandi koko niko bimeze usibye ko ibintu bigenda bihinduka hakazamo gutera imbere ku buryo butandukanye ariko gutera imbere ntago bikuraho umuco kuko wabushatse kugira umuco wuzuye ico Jewe rero buriya ari ikintu kimwe ugarutseho cy'igisobanuro cy'izina wenda umukobwa ndabyumva nyine ko harimo gukobwa ibintu by'inkwano nyine gukwa ariko se niba uyu munsi iterambere tugezemo ntabwo rihuye n'iryo ngibyo rwose uyu munsi umukobwa nawe yarakoreye amafaranga yafite n'umuhungu yarakoreye amafaranga yafite ndetse noneho uyu munsi usanga abakobwa ari nabo bakora amafaranga menshi uzare no muhanda usanga abakobwa bagenda mu modoka zihenze abahungu turaho tugenda turita n'ibirenge icyo ni kigaragaza ko rero ibintu byahindutse niba umukobwa ari mu rugo iwabo nyine akaba araho ngaho none uyu munsi akaba abasha no gukora akabona amafaranga birakwiye yuko nyine ibyo biciro baca umuhungu cyangwa se umuhungu bikwiye guhinduka ibintu byose burya ntago byahinduka iterambere riraza rikabivanga ariko ntago byahinduka kubera ko n'igihe bazabihindura bazahindura izina umukobwa igisobanuro cyo gukwa umukobwa biveho nta kibazo ubwo nabyo bizahinduka kumukwa bizaba bihindutse koko byihame cyangwa se niba numvisha ugaruka cyane no ku kintu cyo kuba bakwa abahungu n'umuhungu bazamwita umukobwa cyangwa irindi zina rizatuma hazamo yanshinga yo gukwa naho iby'ibiciro byo n'ubwumvikane abantu bagomba kugereranya aho bari ibihe bagezemo byose kuki ngomba kumvikana ku giciro cyawe ibintu byose asubundi oya ibundi impano mamwumva itabatesha agaciro nk'abakobwa oya impano ntago idutesha agaciro kuko n'ubundi niba byibuka neza bishobora kuba imiryango yombi uko ari ibiri bigiramo ingaruka nziza nyine ayo mafaranga cyangwa iyo nka birifashishwa ku mpande zombi nta handi hantu bijya ntago babigurisha ntago nta bikora iki bikora iki ni yindi ngingo ni yindi ngingo oya nyine ayo mafaranga ntanga nk'inkwano cyangwa se iyo nka ntanga nk'inkwano imara iki byifashishwa cyane ku ruhande rw'umukobwa ariko n'ubundi bigaruka iwabo mu rugo agiye gushinga aha bivuze ngo mba mbafashije oya nagaricyo ariko urumva ko bihazamo double work cyangwa se akazi karemereye ku muhungu uko urumva tuvuge niba amafaranga yifashishwa mu gukodesha ibintu bimwe mu kugura ibishyingiranwa by'umukobwa urumva ko mu by'ukuri suko nabwiye gukira mba nkoze ubukwe bw'iwacu nkakora n'ubwo ku mukobwa urumva se atari imvune nyinshi cyane bamuhaye umuhungu aha nago nsobanukiwe neza ngo ayo mafaranga akora iki mu by'ukuri ariko nuko ntekereza n'ababizi baraza kungura ibitekerezo mu makomenti bayaduhe turayakeneye ese ubundi ubu nkawe nago uko ngahe byaterwa zaba z'ababyeyi oya gusa nkawe nyine iyo wiyumvayumvye uba wumva ukurikije uko mbona se imimerere yanjye ubona aho nkangahe Okay nje mcinge ku gaciro mba numva naba nk'umuntu nkunda nta giciro nabona namuko bivuze ngo nago wamuko nyine mba numva atari ngombwa nyine kuko nese umugiye kugura oya inkwano ntago ari ikiguzi navuze ngo nishimye rihabwa ababyeyi barese umukobwa barana hano wambwiye ngo iyo udakoye ngo abo umukobwa baragusuzugura
Wose urumva atari ikiguzi? Ewe ntago ari ikiguzi kuko byahozeho muri gakondo yacu. Uzasome amateka y'ibitabo bitandukanye by'ikinyarwanda uzagenda ubisangamo. Ba murona inkweru ubukwe bakoraga. Ariko umuco utahinduka ubundi ni umuco nyabaki. Umuco cyokora nushaka guhinduka nkuko washyizweho warica utekerezwaho n'abanyarwanda. No mu guhinduka rero bazica ari inteko ishinzwe turayifite ishinzwe ururimi n'umuco n'ibindi ariko izicara ibitekerezo nibona bikwiza uhindure. Oya njyewe bura ari ibintu bigomba gusubirwamo kuko iyo ntekereje abasore baragowe. Ariko uzika niyo mpamvu abasore badashaka? Amara imyaka ingahe adashaka? Kubera impano w'umukobwa ko kumwasimwa. Tugomba kuduha ya mwakundanaga byameze neza munezerewe ariko hajemo iby'inkwano hari n'abadashakana kubera ko inkwano bananiye kuyumvikanaho byo ari byuzi ntago ikibazo aba ari cyo ngicyo haba hari izindi mpamvu zihishemo tutazi ntago wananirwa gushaka umugore wawe ngo kubera ko baguciye inkwano ubwo se umwibye ukamutwara baza kukurega umwibye gute se umukobwa yakwemera nawe bamushutse bamushyizemo imyumvire umuntu ugukunda by'ukuri mwana atarokana mukajyaho batazi mukabahunga ariko kuko wowe muhungu uha agaciro inkwano koko ikwiye uravuga ngo reka nihangane iyi myaka izaba yigiraho nzaba nyibona nta kibazo none se kumutwara byagutwara iki byagusaba iki ko bikaze gusa nyine byanze bikunze ababyeyi muratwumva nyamuneka mukinkoniza mworohere abasore n'ukuri umusore bari harahaye agashaka uburyo akodesha niba ataranubatse agashaka uburyo ki ashaka nyine ibikoresho bimwe na bimwe agashaka ubuzima ariko inkwano rwose ubonye utanayifite ako kanya ukeneye umugeni wanakwikopesha kuko nawe badakopa. Numva se nyine aho ngaho niho bimutanga gufatira. Urumva ko nyine umuntu akopa ikintu yaguze igiciro. Urumva ko nyine ni igicirikanwa. Oya kandi nanone wibigoronzora gutyo. Njye mbona abakobwa muta agaciro cyangwa se iwanyu batesha agaciro babagura, babagurisha. Oya nago batugurisha. None se ariko nawe urabivuze neza ngo nshinga no kugura no kugurisha. Ngo kwikopesha ngo bagukopa. Oya. Ariko ubundi cyari abigenzaga bato. Kera se. Nk'iyo umuntu yabaga adashobora gukwa we nda adafite nk'inka. Kera rero kera bakwaga icyo bita amasuka. Cyangwa se uburyo bwo gukoresha amatungo magufi, ihene n'ibindi. Cyangwa wa musore akaza gukorera iwabo w'umukobwa. Kuzageza igihe inkwano baboneye igwiye bakamumuha. Ndabyuka no muri bibiri nabisomyemo nuza Yakobo niko byagenze. Igihe gushaka Rasheli bimusaba ko nyine akora igihe kinini ndetse baranamugoye bagiye banamugora. Ariko aho ngaho rero sinzi. Ese byaterwaga n'iki kugora umuhungu? Nuko akenshi ubwo babaga bashaka inyungu z'umurengera. Ari nabyo biri hari uyu munsi. Bavuga ngo umukobwa wanjye ngo yarize kaminuza ngo ugomba kumuha kwa miliyoni kugira ngo hari amushyizeho byinshi none se hari ubwo bumujyanye kumwica cyangwa kumwica saba azabaho n'ubundi agakomeza agakora agakoresha ibyo yize niba yarize kaminuza azashaka akazi cyangwa se ahanga umurimo nyine n'umuntu yize kaminuza abona amafaranga niba azayo basubiza simbizi rero ibyo byo kuvuga ngo umukobwa ngo yarize ngo ntiyize ngo urampa aya ngaya Jenderi rwose birasuzuguritse cyane kuri gihe mbanumva ari ugutesha agaciro umuntu. Ibyo nanjye nzakora ubushakashatsi menye ngo ese iyo umuntu ajya kugena inkwano ashingira kuki nta bumenyi buhagije mbifiteho kuko ntibarangwa nta nubwo biri vuba. Nzakora ubushakashatsi. Hanyuma reka tuvuge ko wenda bagiye kugukwa hanyuma wenda akavuga bati se urabona twagukwa ngahe. Urabona wowe wateganya nkanga cyangwa se wababwira nk'icyo gitekerezo? Nzabanza menye ngo hashingirwa ku cy'umuntu agena inkwano. Nimara kubimenya nibwo nibyo bindi nzabyisubiza. Nzaza mbabwire. Nibyifuzo by'umukobwa cyangwa se by'iwabo nta kindi? Oya. Nzaza mbabwire uko nzabisanga. Muzaba mugihari ubukombe TV. Ariko ngiye cyo numva hakabaye hashingirwa kuchis oya ngiye kubwanje mba numva niba inkwano yari tavaho hakabaye nyine hashingirwa okay cyambere no kurukunda abantu bakundana ngiye mbona umusore n'umukobwa ari bakwiye kugena inkwano bagomba
gutangana hagati yabo bijyanye nyine n'ubushobozi bw'umusore niba koko byo ariko bigumya ngo n'umuco da nge nana ngo mbyumva neza kuko nyine nago numva kuno ngomba gukwa umukobwa kuko niba namukunze nawo kankunda ni kimwe kimwe na ni iki sanduje gituma ngiye kumuka buriya nyine nta wamenya nange nzabikorera ushakashatsi nze mbabwira ariko ndashaka ko nawe utubwira urumva ko mu byukuri imana ikwiye inkwano rwose irakwiye cyane ndacyashimangira ko ikwiye kubera ko keneye umukobwa natitwa umukobwa inkwano nayo izaviho bazamwitira indi zina nk'igiki se buriya ikigenda uko bamwita ukundi kuntu naho mu gihe akiri umukobwa nyine agomba gukobwa kuko aba afite ubukobwa okay abantu murumve rero twari turimo tuganira ku bijyanye n'inkwano twibaza ese ubundi ni ngombwa ese ubundi kuki ari ngombwa ko umukobwa wamukwa babashimira wa umukobwa ariko nyine hari byinshi tumwumvisemo buriya hari cyo mukuyemo namwe hari uko mubyumva mushobora kutubwira muri comment nabyo ni byiza mukatubwira uko mubyumva n'ubutaha niba hari n'undi muntu uzi ufite ibindi bitekerezo birenze kuri ibi ngibi yatubwira nyine tukazamuha mikoro nawe akatubwira tugafasha abanyarwanda kuko iki ni ikibazo gikomeye abahungu benshi ntabwo bashaka kandi bakwiye hahaye inkwano iri hariya irakaze wasanga benshi aha no muri corona nabonye abantu baratangiye gushaka cyane sinzi niba ari uko wenda inkwano zagabanutse cyangwa ariko nyine ariko ubundi wowe uragenda ryari imana ntibishaka kandi yabishatse yaroroheje ibiciro umusheri wawe ntabwo afite gahunda umusheri wanditse nzamugira azayigira tuzabijyamo okay ntacyo rero twari turi kuganira rero na ndeharicyo Cyuzuzo Rosine hamwe nagiye muri bukenewe umunyamakuru w'Ubukombe TV reka tubashimire ko mwabanye natwe mukomeze mudukurikire turabakunda cyane murakoze.